Janete rero kirakabaye. Reka nisange narashakanye n'umugabo utazi kurongora. Yego. Nge baba we papa kisa. Nabyazi. Kuri iyo murebe. Mu kumubona n'igitwe gusa. Yego. Onagenda yirara n'amatuza rega yarateruye wagira ngo n'umuntu w'umugabo. Narinzi burako abize. Umva nikubwira ngo mushyo ukomeze. Nda kuzanyica nda kuzasara. Kirakurya cyane. Yezu, shabyore urabicije ni urumugome ubi kibazo uri kumbaza. Mukiranirya. Nese kubaza. None senje kubikubwira kuko ntenda gusara ahubwo umbare ungira inama. Ona bana gufite umugabo mwiza. Oya ahubwo umva kubwire. Numvise bavuga ngo aba basore babapfuguze mwana. Nta numwe wabuze ndinda gupfa pe. Ndimbati yabahari. Ndimbati sura ubwo yabishobora. Yabishobora. Ndahisaje. Hari umugore uzigeze avuga ko yamupfumuye. Nubwo bamuvuga. Jane umva nkubwire. Ukundeba. Nabaswe no kwikinisha hahandi. Nabyo niyo mbikoze. Ntaho nubwo mbihaga. Cyagumye kikakugira umusonga wo. Ye baba wundi. Uri uka cyagiye igihoza kumbwira ngo umugabo yagupfumije. Yee. Kure wari umeze. Nenda gupfa. None uhoreye kure wari umeze. Ngiwe niko mpora. Ibaza gahinda we. Ni danje. Nange niwe wapfubuye ibyo nkubwira nibyo. Ndimbati se manu rambeye kimaba we barubwira rekorate sarabize aragufata ese ko mbona asa umuntu abantu bagufinze ko nta bitsina binini bagira reka reka nta bitsina binini bagira ariko iyi raringaniye neza yakujyamo neza ukumvira kunyuze ahiri sina ry'Imana ndimbati urarabize arabize neza mese ugarangiza nko minota ingahe na 30 urambeye nkuri Posteri sebyi bizarazize. Arazize. Umva mubwire. Njyewe ejo mbere yuko nza kukugisha inama. Naragenganira na Kararisa. Ndamubwize Karari. Kwambwiye gucuruza imiti yongera akanyabugabo. Kandi iyo nahaye umugabo wanjye ikaba yaranze gukora wambari ukami yawe byibuze nkajya kuhimuha areba ko hari icyo bitanga. Urumva? Kararisa arambwira ati rero niba waragiye kwa mama Mugisha akaguha imiti y'ibikanga. Muti nta nindi miti wabona imushoboye niko yambwiye arambwira uti imiti ya mama Mugisha niyo iri ku rwego rwo hejuru uti ntahani korerwa irahenda cyane uti nibiye yaranze iyanjye ntacyo yakumarira arangira arambwira ngahubwa ikintu wakora genda ushaka umupfuzi uzajya gupfura ngo kuko ubwo narimubwiye Nambwiye ati rero njye ngiye gutandukana nawe kuko ntabwo naguguze ko nsigaye nikinisha umugongo kandya. Ntabwo ngira nabira. Kibira gute se? Mana umugongo kandya hahandi. Umugongo wacitse. Umva. Kajya wumva wakoze imirimo myinshi ivunanye. Ndavuga uti rero njye ntabwo nzaguma gutya. Mbwira uriya mama Mugisha nabwira uti ndamubwira uti rero Njye waho bigeze ngiye gusenya ntabwo ngiye kuzicwa n'umushyiko kandi kandi uyifite mu nzu ihe kandi nkumva ntabwo nshaka guca inyuma umugabo wanjye nge mu marogi bamfatireyo nkumva nanone si bisobanutse nkumva ni ikibazo niyo mvura nje kugisha inama n'ukuri barubwire we yarambwiye uti wisenya uturugurura gora kandi uriya mugabo wafite inote ahubwo yashaka kumupfuza nkuko yabwiye Nanjye mushyo kwa rugiye kujanyica ndavuga ati bisina bivamo. Ariko wereka impamvu wese kabyibuze umugabo wawe bayagiye mu kazi ariko byibuze arabizi. Ntabwo abizi. Ndavuga ati sina bivamo nanjye umuntu wapfuye n'indimba. Rahiriza Imana. Narandongo yarangiza. Nese yaguciye angahe. Yaguciye angahe yaciye 10,000 byonyine. Rahiriza Imana. Nese umupfuzi 10,000 abaho. Abaho. Ibihumbi icumi naomba naramutse inote icumi z'igihumbi naramuterese ndamwuzuza yesuwe amiri umuhereza inote y'ibihumbi icumi arangije arampfubura neza kugeza na n'izi saha njya numva mwifuje izina ry'Imana umva ngo nakubeshya umva nkubwire urabizi uriya mugabo wanjye ubundi ukuntu ibintu bintu byatangiye rata nawe byumve byibuze umbwire niba ari njye ufite amakosa sibyo urange nkunda mbere yuko mfata umwanzuro ngiye gukora nk'ikintu runaka nkunda kubanza kugisha inama kandi nkatekereza kabiri reba uriya mugabo wanjye urabizi sinabikubwiye tugikundana ntabwo yigeze atuma turyamana yari umurokore suzi ko buriya ngo yari na harya abayobozi ba korari abayobozi ba korari dirija yari dirija wa korari arambwira uti nanagerageje nkabikora ngo bamurondora cyangwa se bakamufata bamuhagarika arambwira uti ihangane ntabwo naryamana nawe tuzaryamana
twamaze kubana umva arabyanga pe ariko najyaga kumusura najya koga nkayibona arabukonireshya n'uburyo ingana ariko nkavuga uko biri kose arayimbiki barazifite kuri yari imirimbo umva arayifite yadanje uyibonye uwanjye nayifite nawe aragifite kinini umva byaramunaniye ariko nimba yaraje kujya hanze nimba yarafunze simbizi yaraje arambwira ati tumva mada ngwino hano mu cyumba mwereke ndahira ndavuga ati sinza mu cyumba nabanje kwitabaza ngo icyo ishaka ndakizi nabanza ndagenda mfata n'akajerekani iki gihe yarashize iminsi agarutse agarutse nyuma y'uko aryamanye na Ndimbati nyuma y'uko aryamanye na Ndimbati aramaze kumfubura nyuma umugabo wanjye agarutse noneho ni ko kuvuga ati nafite aho n'udusya dukeya kambanze ntiwogoshe ngabanyeho ntaza kumbwira ngo ngira n'umwana nibwo yarakiza kuva yaza mwari mutarabikora iyo tutarabikora uwo yahageze nka saa tatu za mu gitondo ariko kibyuka ariko ntibyuka na cya cyuya cyose cyo mu buriri n'ubukarikari bwose buza ndagenda nditabaza na bwa busya mbukuraho ndabwogosha no kujyayo maze kwitabaza no kogosha akumvaga n'undi ntapeti kuko wari ubizi ko akunda kugikeneramo n'ubundi narenze ko akunda kugitoba nabirenze ushobora kugenda ngeze mu cyumba ndihanagura ukihanagura njya mu buriri ubu yaraje afite umushyi w'uko yaraje kumva nagiye mu buriri mbona noneho yabaye imboro ntahise aryimana noneho wenda ubwo yareze cyane ntabwo yabyize yabishoboye iyo ndari butinde kumva ashyizemo yewe ndavuga ati iyi ni ya mboro nziza cyangwa ntabwo ariyo yabamuhaye imiti wasanga yaragiye kubyigira igihe cyose wari umaze mbese hari igihe undi yari uzi ko yagiye mu kazi ntabyo narinzi nanjye we ko we bamufashe wenda bamufunga yaragiye uramubura we yaragiye yenda amubura ndategereza igihe kirashira umwaka urashira imyaka ibiri yasuwe umwaka wa kabiri mo hagati kandi koko nibutse ko cyagiye hari igihe wambwiye ngo wabuze umugabo uwa gatatu ugiye gutangira hano ubwo numvise ati timada naje yasuwe mu kuza rero yahagarutse agikiniramo nawe yagikiniyemo ndi kukubwira nimba yari agiye kubyigira yaraje arakwemeza yakumva arambwira yakoresheje irihe banga numve ko narangira umugabo wanjye ntabwo nzi ikintu yaba yakoresheje ntabwo yigeze akubwira icyo yakoresheje ntabwo naba nyizi rwose ahubwo aho wazijisha ukamuhamagara ujya ku ishuri ejo bundi wari waragiye mu biki gusa njye ugira ngo umugabo wawe tujye dukunda kuganira cyane wamuhamagara nko kuri telefone wijijisha hano we yarakwemeje yaranemeje yamaze iminota ingahe yamaze iminota 30 arantwera igituba gihinda umuriro hahandi najya mbyuka najya numva umuntu wese abibona ko naraye ndunguye nahizeshye imana wambaye ari ukama ku mugabo wawe mu gutize maze umujyana kurongora neza umutware shamuni sunaryoha kukurusha shawe urambeshye n'isuye byize gute koko mani yanjye ariko yaragiye kwigira ndetse uwo munsi bwarakeye wumva cyatse umuriro uwo munsi bwarakeye noneho wagira ngo kubera kukirongora cyane nanjye njya kwihagarika nkajya numva ni nk'agasenda basizeho kubera imboro nyinshi kuko najya gikubite kuno kikavuga kigasa kugira ngo cyatukurishe noneho no mu kazi ntiyigeze ajyayo ntihize izina ry'imana arambwira ati shebe n'usohoke none se mbere ubwire nanjye ndamukundira mwana we mbega siripurize we kumva yiriwe nzukwera umutwe urandya nanjye mbyuka ukagira ngo ntwite inda y'amezi ndetse wumvaga nawe biryo we sana noneho yari ari kujya gisukwera kuko yari amaze igihe kinini atanahari mbese arusha ndimbati numvise banganya noneho naje kumva banganya kandi ndimbati we ari n'umupfubuzi yarabyigiye cyarapfubye n'ibijumba rwose akagikubita neza akagipfubura mwana we ntumangeze ishyari kuko niyo nkubwira ngo ngewe umugabo wanjye ubu byaranshanze nari nyigukomereza sitori mbanze nkurangirize ubwo sasa rero uriya mugabo wanjye
nanjye narayirebaga nka gutyo nabona ari kinini aho guteka nihangana arayimbikiye neza nk'iyo umugabo wanjye rero sasa aho gutire tumara kubana bizagenda neza sinihanganye sidusezeranye mana mana we jane umva umva tumaze gusezerana n'ibyo bintu byabaye mana we agahinda karagiye karanyica ntabwo nzi ko ibintu byambaho urumva neza naragenda gusimbura dore ukuntu byagenze urabizi abana bagikora ubukwe ntabwo babona akanya ko kuryamana babananiwe mu gitondo saa kumi n'imwe naricuye nkicura nsanga umugabo wanjye aracyasinziriye ndavuga uti reka njye kwitabaza byanga byakunda nabyo karandongora ngo ubu twabaye umugore n'umugabo nabyutse njya kwitawaza umva ndacyoza neza kwa kumushyira muri urutoki n'utwanda turimo twose umva ukacyunyuguza neza nanjye ndacyoza ndavuga uti ntiwamenya ushobora no gusangana na gisoma reka nze gisa neza ndagaruka ngeze mu cyumba ndongera nkurura agashuka ndiyorosa kwa kundi nyikurura agashuka umugabo aba ari nyagambuye aba arakangutse akikanguka bamuziho baramwibutije waramutse ute waramutse neza mugore wanjye ubu babaye umugore wanjye utungiye itabatse ko bakuze urupapuro umugabo wanjye afite arambwira uti ubungubu ngiye kubyuka nkurongora umutima uti ntuzi yuko mvuye no kukikogereza ubwo umugabo yahise abyuka ajya kunyara urabizi abagabo nabo babyuka bashaka kujya kunyara mani ihagaze gutya ndi kujya nyireba nkavuga uti mana we yarakimpa ryari narabyutse uyashaka nari mfite amatsiko bakoze kumara imyaka ibiri ukundana n'umuntu utararyamana kandi imyaka ibiri yose nari naranze kumuca inyuma mvuga uti kamutegereze yaragiye ajya kuri tuwarete ajya kunyara amaze kunyara aranayoza arangije aragaruka amaze kugaruka ansanga nyine aho ngaho ku buriri aba araje ahita yurira ku buriri mani ari we ihagaze nanjye muri njye numva afite umuriro umugabo yaraje ahita atangira kunsoma tuba dutangiye kuryana iminwa turyamye ariko ubwo kwa kundi muba muryamye umugore n'umugabo baryama ntibareba ari kwishima barebana dukoranaho tubwirana ko dukundana yego shaga gahoro gahoro turasomana noneho ubwo noneho gitangira kujya cyarya koko ntangira kumva nk'udusonga mani niba ari uko ntari mbimenyereye kirakubitewe kigakubita ukajya ugira ngo ni urugi ruri gufungura niba ari uko ntari mbiherutse imisonga yateyemo ndavuga uti karabaye mugabo wa uragikubita ryaje ubwo umusore wagiye twarakomeje turasomana azi gusomana ate niba ari ikintu cyambabaje ni uko azi gusomana kurongora ntabyazi ni ukuntu azi gukarisa gusomana kurongora ntabyazi yakabanza akagusaza ahantu wumva wenda kwinyara wenda gusara ukajya wumva cyacitse hano we ceceka umugabo yaragiye aransoma turasomana hashize akanya umugabo arangije atangira kumara ku mabere noneho nimba hari ikintu kinyica mu buzima ukinkora ku ibere wumva nyine agatuba kabize neza ceceka ukinkora ku ibere mbyumvira mu gitsina uzumva niyo uri kurongorwa akabere kawe yagasize mu kanwa ushaka gukoraho ingufuri zose ziri bamuhaye ibyawe nagiye kumva numva umugabo akabere arakarigase ndavuga uti karabaye mutabare arakarigata aragasoma hashize akanya afata akandi kabere agenda aza anza hejuru nuko anza hejuru kuko afite igitsina kirekire gitangira kujya kinkoraho manjye ufite ikinkora no kujya ku matako nkajya nshaka kwinyereza ngira ngo kinkoreho umva kinkore ku bintu umugabo aransoma amabere aransoma ubundi ndatuza umva naragenzana urumeza bari bagusoma bakagukarisa yego inyuma ku mubiri ntabwo kuko bakuvuze gupfura ubwoya ukajya wumva wanayifata ukayishyiramo ukajya ugenda uyishyira wumva yarangarishije arangije akajya agenda nk'uzakarimi hano ukunda aramanura gahoro gahoro urumeza arwanyije utisheri wabaye ni umwenda wo kumubwira wajya ariko wabimubwira ukuntu uba wumva umeze uba muri we uba wumva wahindaguritse ukuntu njye nabimubwira utisheri wambabariye ukamara mbwira utihangane mo bebe ndahari wabaye umugore wanjye mubwira utisheri ndumva napfuye ni ukuri ntabwo ndi guhumeka utihangane nyamuri ikintu bita karesi ndavuga uti
ngururugo ninge ugiye kubaho neza nese mvuga utari kabantu bashatse baturushe babaho neza uzikubyukira muri izo keya umugabo yaragiye aramanuka ariko umubaho ubwanwa abageze kwikuma ageze kwikuma aratangira arayikomba ariko ayikomba ntaratandaraza gutya nyine abakibumbye kakibumbye yiga kibumbye araza asoma hano inyuma arahasoma hashize akanya urabizi hashize akanya arambwira uti sheri watandaraje nari nashize ku buryo nari ndimo gutitira narimo no guhumeka ndamubwira se sheri warekeye aho ngaho ukaza tukabikora ko ngiye numva bino bihagije warekeye aho ngaho wenda gusara oya uretse ngomba kuzajya gukora ibintu byiza ngo ku buryo uzajya uvuga uti niwe mugore wa mbere ufite umugabo urenze ku isi uzi ibintu yari yambwiye nyuma yaho ntabwo yongeye kugupfubya mujyi kandi byarako nose nabaswe no gukinisha kubera iki wuzi uretse iyo mubwira uko byagenze muri ako kanya nari nishimiye urugo numva nishimiye mvuga uti nanjye mbaye umugore w'umugabo noneho umugabo tutararyama noneho ufite amatsiko menshi kuko umugabo arangije atandaraza ndatandaraza maze gutandaraza nawe afatiye kuma yanjye arayishwandaraza kuko ndufata agapande kamwe n'akandi gapande ukasamura ukashyira hari akigira nk'igipapuro abaza gucyasamura abanazemo ururimi avuga uti ye ibyo nabyo urabizi shera arambwira uti koko burya nari ngwishije byinshi ndavuga uti mana we ntabwo bibaho yego mana ndavuga uti burya ibyo bintu abarokore murabizi ntabwo biterega umugore yari uwawe ibyo utereho uzi ukuntu yambwiye utereho nawe uretse nimara kwishyira muri abo n'udukoryo ndi bugukorere mbega umugabo yarabanje aranyatsa ntazi yuko ntabwo nari nzi ibintu agiye kunkorera ubwo umugabo yatinze muri ibyo umwana akubitamo ururimi akagera kubitamo bikavuga akajya kwitaho ururimi rukavuga umva n'ubundi iyo akuse n'ururimi ntabwo wagushyira uko ushyiramo aho kurushaho kwiyongera iyi ngingo nyine yarabikoze ndasara ndavuga uti mugabo wa neza ndumva ninda gupfa arambwira uti ihangane mani umugabo yaragiye arantegura akubitamo ururimi akajya afata gutya imyeya akayitandukanya agakubita ururimi ari hagati wumva neza ndenda gupfa wumva ndenda kurangiza wumva ndashaka kunyara none ajya agahita amufata bene agushya ku mutwe nkamutsindagira amaboko n'amazuru byose agakubitamo noneho hashize akanya nageze ahambwira umugabo uti sheri noneho ndumva arenda kurangiza arambwira uti ntabwo wabimbura uzi ino bintu yahise akora yahise afata intoki ahita akubitamo ndavuga uti yashyiramo intoki arimo gukoza ururimi hano gutya hejuru ashyiramo finger arimo no kunsiza nyine hano hejuru narasakuje arambwira uti ririmbamo bebe ririmba sakuza uko ubishaka igo wumva sirimba akubitamo intoki noneho azikuyemo asanga zahindanye aravuga uti shama da kangutabare cyari cyato aravuga uti kangutabare ubwo umugabo wanjye yahise yeguka agiye kuyishyiramo ntambwe se sheri waretse nanjye nkabanza nkagusiza kuko njye yari yaneguye cyane nasaze ndi kumva ndi buhite ntangiza aravuga uti reka nanjye mufashe ajye muri mudu cyane ku buryo twese bitari butinde umugabo wanjye arambwira uti yego ratasheri utari ku ngewe ngo ndumuntu nyine ukoze akarimi ngaho ngaho ngo hase kumabya mva nanjye nawe ndabikora ariko sinatinze nabikoze nyine nk'uko wayishyira mu kanwa inshuro eshatu ahita ambwira ngo ujye nkurikiraho ahita nkuraho ndamubwiza sheri wowe ntabwo ubikunda kumbe nayishyize mu kanwa ahita yumva agiye kurangiza arambwira uti sheri ngaho ngwino ugarame mva naza akabindi agatarika maze kugatarika umugabo anza hejuru ashyiramo ayiwe induru banyihaye umunwa we amashanyarazi aramfata ndavuga uti ntabwo bibaho umugabo mba ntangiye kumufata rero ntabwo ku mugongo ndi kumukurusha umugabo uti iyi shari uraryoshye umugabo ararangije ndavuga uti yego ntabwo nabimenye ko arangije ngira umva ndetse kare bwo twari tugitangira gutarangiza tugitangira noneho namufashe inyuma ku mugongo ngira ngo dukomeze noneho turi tayari turi kuroze nyine twegeranye nyamufata mu mugongo numva umugabo sinzi uburyo ari guhumeka ari kuvuga ngo ndamaze ashira ibigenzi bite utarongora wese akwama ngo shiri ndarangije umbabare ndavuga ngo umbwiye ntarewe namwirukanye mu rugo rwanjye arambwira ati ndarangije umbabarire ariko
ituri ya kabiri ni yawe Yesu we nambwe be koko ku munsi wa mbere arudishiririga nari imanzi yego mana yanjye ndumirwa nase ngo toke ngaho mvaho nta kibazo asosora mu rwarundo we rukina hagasisha umwanya nahise njya kuri toilette njya kwitawaza ari n'ibintu byinshi cyakuriye cyasasa mva navuze ati ntago bibaho ariko ndavuga uti kanihangane kakabiri arambwiye ngo nakanjye nawe yese ajya kuri toilette turagaruka turaryama tukurura agashuka y'iminota mikiringa hari saa kumi n'imwe ari butaracya biriya bintu abantu benshi ahantu hose wajya gukomanga saa kumi n'imwe agaciro baguhakariye ngo ari butaracya urumva noneho ngaruka mu gashuka turiye rosa hashize iminota nk'icumi umva umugabo ihise yongera irahaguruka umugabo arambwira uti sheri noneho reka nze nkurongore uti umva uransaba imbabazi ndavuga uti ngwino ariko umutima nkatekereza nkavuga ariko se katabimenyereye ari shuwake ya kabiri iri butinde uzunya nkoreye yambwiye ati noneho ku ya kabiri ndashaka dukora ko ku ruhande ariko hindukira tubanze dusomane twararebanye turabanza turasomana ari mu kanya n'ukuri ukore inkuru nawe turabanza turabanza turasomana umva tukajya umwiyegereza neza ceceka nkavuga uti ariko rushaho nyine gukomeza kunegura nubwo njye n'ubundi nari natse tayari n'ubundi ho nyine umushyukaro cy'ufite wanjye ufite turasomana umugabo wanjye warambwiye uti jari hindukira agapositeri nabonye kaba ari keza kwa kundi umuryango wamuteye ikibuno nawe ari inyuma yawe nawe ari inyuma dore ko ari runini yarufashe atangira kurumuza ku mabuno rumeze rurongera ruraza urongera urakumuye umugabo yinkoza ku mabuno akajya yinkubita numva nayo nkajya nisunika nk'amusunika akabuno cyane kugira ngo ashyiremo ishyizemo ariko uba wumva igituba kiri kundya ndangije ubwo musunika akabuno ndangije ngira gutya numva ashyira yishyiremo nzamura akabuno gutya wajya ariko urakazamura niga biba bishaka biba binakenewe ndangije umugabo arambwira uti sheri tuno nongeye kukurongora wumva uko yesu agira neza utumva ukuntu imana yaguhaye umugabo mwiza umugabo yagize atya baraje abacometsemo aturutse inyuma kuko ari kirekire ntabwo bimusaba no kwituga ngo kwihengeka tayari yahise ijyamo imaze kujyamo umugabo arambwira uti ahita asa nk'uwegutse ubundi nzamura kano kaguru arambwira uti sheri kiraryoshye we utikanze nkurongore ngiye kumbona umugabo aragagaye abararangije utava gute karabaye ibi ni ibiki umujinya warangije n'ubundi birongera birabwa umujinya warangije arambwira ati ihangane naho kuya gatatu nawe ugashyira ibara kubeshya ntakibwire ibyo birarangije uzi umuntu ukwicisha umutwe uzi ikintu gitangaje se jane twagumye gutyo icyumweru cya mbere icya kabiri icya gatatu rimwe nagiye kugisha inama umugore w'inshuti yanjye arambwira uti niba umugabo wawe mwarabanye ari imanzi buriya ngo umugabo agenda atinda bitewe na egisipiriyanse amaze mu bintu wowe mureke ibyibuze ukwezi kumureba azaba gukoma urire umusaba imbabazi ibaze umwaka wa mbere urakubise ntabwo twari tukiri kumwe narakubwiye ngo nagiye kumanda batakamufuhura ntacyo cyane ko umugabo yari yaragiye ariko nawe yari yaragiye byaranze ngira unakomeje gusa nisi ngiye gushaka undi yagiye byaranze ariko nabwo mwinyurira n'ahandi urampa nimero za ndimbati ariko se rwose sunge nzamuhanga ariko njye ntabwo namuha ibihumbi icumi byiza nzamuhanga mirongo itatu uzaba umudabagije ku buryo azajya ahora kuza mani uzi twakubise umwaka wa mbere bimeze bityo umwaka wa kabiri ejo bundi ntabwo narindira imyaka ibiri tukiri kumwe ayoba ejo bundi rero nibwo navuze uti hari mu gitondo umugabo wanjye agiye kujya mu kazi ndamubwira uti sheri ngiye ibintu ntabwo nzabishobora ehoye nyuma y'icyo gihe mbere y'uko tugira ejo bundi twagiye no kumuha imiti twagiye gushaka imiti kwa mamugisha arayinywa biranga nibwo nagiye hari ayijya mbere niba ugira imiti mizima myiza ikomeye ibi ikora ubwo ni uko arema ubwo sasa cyangwa akaba abafite muri babiri oya ni ko aremye nta babiri ntabwo umugabo wanjye ari indaya kuko oya ari indaya ntabwo yazajya nsaba agahora mfite umururu wenyine ari weho umugore mukuru akaba afite undi akunda ku ruhande akavuga turiya nzajya muswera mupfuburize undi murongore nimuhate neza ubundi arusheho kunkunda byorere ubwo sasa iminsi yashize hari mu gitondo byihorere hari mu gitondo ajya abona uri akabici wabyihorere n'ubundi nta kintu uzamumarira mva wowe reka mutesite ejo bundi mu gitondo narambise ndamubwira sheri ndabona ntazabivamo
ibi ndabona ntazabivamo ntabwo nzakomeza kuba ruzi ko kuva nabona nawe ntari ntararangiza uwo munsi yaranarwara uwo munsi yarambwiye uti sesheri urajya ngire ni koko urajya nkora iki nkoreshemo umutwe se kiremo amaguru gasa ukuntu yabwiye nimubwira agashyiramo amanose basa akangerageza umva naravuze utishaka nkubwire nagiye ibintu byashoboka ntekereza ku muco inyuma nkavuga ko se umuntu uzasanga umugore nkange yubashye ufite umugabo w'umukire nk'uriya muri rogi ibyo bizavugwa hehe kandi urabizi umugabo wanjye va muri famiye zikomeye ndavuga uti hoya uwo munsi ni wo munsi wa mbere nikinishije mbega ibintu we ni wo munsi wa mbere nikinishije ariko byose shaho byo ki yego biragufasha ariko umugongo umunaniro kwibagirwa umutwe mana we ejo ndi naragiye mbwira mama Clarisse ndamubwira uti mwambwire uri inshuti yanjye ariko ngira inama ndumva ngiye kwahukana ntandukanye n'uriya mugabo n'ubundi nanjye nifitiye akazi njye kwibana nzashaka undi mugabo nibwo yangiraga inama yo gushaka umupfubuzi nyine mbega umugabo sasa rero umunsi wa mbere nikinisha ndabyibuka